Ni ikirwa cyiza cyane kandi gitangaje, ndetse kandi ni ikirwa cyuje amashyamba meza atatswe n'ibyiza nyaburanga. Gusa ukirebesheje amaso ntiwabasha gutekereza ibintu byinshi bitandukanye bisangwa muri iki kirwa, ndetse kandi ntiwabasha gutekereza n'impamvu leta y'igihugu cya Brazil yahagaritse ibikorwa byose byakorerwaga kuri kino kirwa, yaba ari abantu bahabaga ndetse kandi tutibagiwe n'ibikorwa by'ubukerarugendo byahakorerwaga. Iki ngiki kandi ni ikirwa gisangwa inyamaswa z'inkazi gusa ziri muri gurupe y'ibikururanda, hakaba kandi higanjemo inyamaswa z'inzoka z'inkazi zisangwa kuri iki kirwa. Iki ngiki kandi ni ikirwa gisangwa utunyoni twiza cyane twinshi. Gusa isaha n'isaha tuba dutegerejwe n'inzoka nyinshi zitandukanye zituye kuri kino kirwa, mu kugira ngo izi nzoka ziduhindurire ifunguro rya saa sita cyangwa se ifunguro rya nijoro. Iki nta kindi akaba ari ikirwa cyitwa Snake Island cyangwa se ikirwa cy'inzoka gusa. Abenshi bakita ikirwa cy'ukuzimu cyangwa se ikirwa cya Sekibi, bitewe n'uko hashize imyaka igera ku ijana yose nta kiremwa muntu gisangwa kuri no butaka ngo kibe kihatuye, cyangwa se ubundi bwoko runaka bw'abasanga ubutaka bo mu gihugu cya Brazil. Muri iyo myaka yose irenga ijana bigize basangwa kuri no butaka cyangwa se kuri kino kirwa cy'inzoka bahatuye. Iki kirwa kandi cyiswe ikirwa cy'ikuzimu cyangwa se ikirwa cy'inzoka, kikaba cyarafunzwe mu mwaka w'1909 kigahagarikwa burundu na leta y'igihugu cya Brazil mu bikorwa byose byari guhuza abantu ndetse na kino kirwa, yaba ari ubukerarugendo cyangwa se n'ibindi bikorwa byose by'ikiremwa muntu bitandukanye. Iki kirwa kandi kikaba kiri mu bice byinshi bitandukanye mu isi bitemerewe kugerwaho n'abantu, bitewe n'ibyago byinshi bitandukanye byateza buri muntu wese waba uhagiye, yaba ari mu bikorwa byo gusura cyangwa se mu bindi bikorwa byose bitandukanye. Niba kandi uri mushyashya kuri mwe gukora ibyegeranyo bicukumbuye, ndagushimiye. Nagusaba kwiyandikisha kugira ngo ujye ubasha kureba ibiganiro byacu bicukumbuye bica kuri uyu muyoboro umunsi ku munsi, ibiganiro bya politiki, amateka, imyidagaduro ndetse n'ibindi. Nguhaye ikaze. Iki ngiki kandi ni ikirwa giherereye mu nyanja ya Atlantique kuri kilometero zisaga 33 uvuye muri leta yitwa Sao Paulo. The Snake Island cyangwa se ikirwa cy'inzoka kikaba gihagaze ku buso bungana na metero kare 430 by'ubutaka. Kuri ubutaka bw'ukuzimu cyangwa se bw'umwijima hakaba habarwa inzoka z'ubumara ziri hagati y'2,000 kugeza ku 4,000. Muri izo ngizo hakaba higanjemo izitwa Golden Lancehead, zibarirwa kuri 80% y'izigize kino kirwa cyose. Izi nzoka kandi zitwa Golden Lancehead akaba ari inzoka zifite ubumara bubi cyane, bibasha kwica umuntu mu gihe gito cyane kibarirwa mu minota 60 yonyine mu gihe cyose yaba atabonye ubuvuzi. Gusa yarumwe n'inzoka. Nubwo gusa ubumara busangwa muri inzoka ari ubumara bubi cyane kandi bwica nabi, bukaba bukoreshwa mu buvuzi bwinshi butandukanye bw'abaganga, ndetse kandi inshuro nkeya cyane buri mwaka. Leta ya Brazil ikaba yaremera abaganga yuko bazajya bajya kuri iki kirwa gake cyane mu mwaka, mu rugendo rero rugamije kugenda gukura ubumara muri izo nzoka, mu kugira ngo bukoreshe mu bushakashatsi ndetse no mu gukora imiti myinshi igiye itandukanye igira akamaro ikiremwa muntu. Ushobora kwirinda ikibazo tese ni gute izi nzoka zingana gutya ziba zarafatiwe kuri kino kirwa, ndetse kandi akaba nta muntu n'umwe ubarizwa kuri iki kirwa. Tugendeye kandi ku bushakashatsi bw'abahanga mu by'ubukorikori ndetse n'amateka, batangaza ko mu myaka miliyari 2 ndetse na miliyoni 600 ishize mu isi bwa mbere habaye icyitwaga Ice Age. Iki kikaba ari igihe cyagiraga isi yose igahinduka urubura, hari ibice byose by'isi bigera kuri 75% byose byahindukaga urubura bigakonja. Muri byinshi kandi bitangazwa n'abashakashatsi mu by'amateka, bavuga ko mu bya mbere byatezaga ibyo bihe ari uko umuzenguruko w'isi wahindukaga maze isi ikava mu gitereko cyayo ikihindukiza, maze yamara kwihindukiza maze bikagora cyane imirasire y'izuba kugera ku isi, bigatuma n'imyuka myinshi itandukanye mu kirere itangira kwivangavanga ikabyara ubukonje bwinshi. Hangaha yaba ari inyanja, ibyuzi, ibiyaga byose, abanga batangaza ko byahitaga byose bikonja, maze isi yose ikajya ku kigero cy'ubukonje kingana kuri -70°C. Abanga mu by'amateka kandi bakaba baratangaje ko isi yaranzwe n'ibihe bigera kuri 5 byose byitwa Ice Age, aho isi yakonjaga, inyanja zigakonja zigahinduka urubura, ndetse kandi n'ibyuzi byose bigahinduka urubura. Mu bihe kandi byose byagiye biranga isi byitwa Ice Age 5. Ice Age ya mbere ikaba yitwa Huronian, ikaba kandi yarabaye ku isi mu myaka iri hagati ya miliyari 2 na miliyoni 400 ishize. Ice Age ya kabiri kandi ikaba yitwa Cryogenian, ikaba yarabaye mu myaka iri hagati ya miliyoni 850 ndetse kugeza kuri 635 ndetse kandi ishize. Igihe kandi cya gatatu cyaranze cyitwa Ice Age akaba ari cyitwa Andean Saharan, kikaba cyarabaye mu myaka iri hagati ya miliyoni 460 ishize. Tugiye kuri Ice Age ya kane akaba ari yitwa Kalo, ingi ikaba yarabaye mu myaka iri hagati ya miliyoni 460 ishize kugeza ku myaka iri hagati ya miliyoni 430 ishize. Ice Age ya nyuma kandi akaba yitwa Quaternary, ikaba yaratangiye mu myaka miliyoni 2 ishize kugeza ku myaka 1011. Abahanga mu by'ubushakashatsi kandi bakaba bemeza ko iyi Ice Age ya nyuma yitwa Quaternary ariyo yabaye intandaro kugira ngo izi nzoka zose zibashe gufatirwa muri kino kirwa kiri muri Brazil, kubw'impamvu tugiye kuvugaho. Abahanga batangaza ko bitewe n'ukuntu inyanja zirimo zirakonja, isi yose irimo irakonja, ibyuzi ndetse n'imigezi, inyamaswa nyinshi zitandukanye zabaga ziri mu mazi zashakaga guhunga ubukonje bwabaga buri mu nyanja zirimo zirakonja, zikazamuka ku misozi myinshi igiye itandukanye zishaka ubuhungiro, zishaka ahantu hashyushye
mu buryo bwo guhunga ubukonje. Abanga kandi batangaza ko bitewe n'inyanja yitwa Atlantique nayo irimo irakonje irimo irahinduka urubura, izi nzoka zavuye muri nyanja ya Atlantique zikazamuka zishaka umusozi zajyaho zishaka ubushyuhe. Inyinshi muri zo zikazamuka ziba mu nyanja ya Atlantique zikazamuka kuri kino kirwa giherereye muri Brazil. Abanga batangaza ko iyi ariyo mpamvu ya mbere izi nzoka zingana gutya zifite ubwinshi bungana gutya zafatiwe kuri kino kirwa mu myaka ibarirwa mu bihumbi ishize. Tuvuye kandi ku nzoka z'ubumara nyinshi zitandukanye ziba kuri kino kirwa, iki kirwa kikaba gitunze n'ibindi binyenzi binini cyane kandi biryana. Ibi ngibi kandi akaba ari ibinyenzi biri mu bwoko bwitwa Blue Locust. Ibi ngibi kandi akaba ari ibinyenzi bigira ubumara bubi cyane, nabyo kandi bishobora kukwica mu gihe gitoya cyane mu gihe cyose cyaba kikurumye. The Snake Island cyangwa se ikigo cy'inzoka, iki ngiki kandi akaba ari ikigo utakwifuriza mugenzi wawe cyangwa se umuntu wese ukunda kuba yaratakigezeho, nubwo kukigeraho bya nyabyo byo byaba ari bibi cyane. Kugeza kuri ubu ngubu kandi akaba nta wundi muntu wemerewe kujya kuri kino kirwa usibye abaganga bakeya cyane kandi nabo batoranyijwe, ndetse nabo kandi bagiyeho gake cyane mu mwaka bagiye kuvana ubumara muri zino nzoka mu buryo bwo gukoresha buno bumara mu gukora imiti ndetse no gukora ubushakashatsi butandukanye bw'ubuvuzi. Nongeye kugushimira kandi wowe wari udukurikiye kuri uyu munsi. Niba uri bushyashya kandi ukaba wishimiye kino kiganiro, nagusaba gukanda like ndetse ukagisangiza n'abandi kugira ngo babashe kubona kino kiganiro nawe ubwawe wakunze. Gukanda akabutso ka subscribe ndetse ugakanda n'akazogera kugira ngo ujye ubasha kureba ibiganiro byacu bicukumbi bica kuri uyu muyoboro umunsi ku munsi. Iri ubufasha bwanyu dushimira. Ibiganiro byacu nakagaruka nawe ubutaha.